ariko banyirasenye nabo ntago twabareka gutyo ndagira ngo mbagutumeho kuko hirya mu mbere giye ntahagere uko nuko banyirasenge buriya umunyarwanda ravuga ngo umwana utagira nyirasenge ari isenga yego n'abantu bakomeye kandi tuba tudakwiye kurenza ingohe yego tukabaye icyubahiro bakwiriye yego bitewe nuko uhereye divine avuka nibo bamumenyeye irekenira rye yego igihe yataga inkundi yego nibo bamwomoye yego nibo bamwanguye eh nibo bamureze eh bamenye rigonde mu gisage yego azamuka abara mayusi nibo bamenye nyogaruzi yego ubwo rero natwe tuzibwiriza tuzabamenyera isimbo y'imibavu nuko urakoze cyane.